Urayemera, yemera ngo nta Kindi tuyisaba buri wese mu rucundura. Ndayemera. Reka ntere mera ngo uretse mu rushundura, yewe ngo kaba w'imbere, kaba w'imbere, ngo imbere niho kiba, imbere ngo usunike hegetseho. Marine we, gendura gatoye, marine we, gendura gatoye, wambara nabi, wambara nabi ugeze mu ki. Bana bavandi, muri aho mumeze neza? Aze amakuru numvise namwe mwayumvise. Muvandi, ndagusuhuje mu cyubahiro. Reka ujye wongeraho akabonye umushumba w'itorero, umushumba w'itorero. W'itorero. Yes sir. Mugeze i Rubavu? Tugeze i Rubavu. Banza mbaze, mbese mbere yo kugera i Rubavu naciye hehe? Waciye he? Naciye Umusanze. Abareba bari mu kagoroba k'abapapa, abareba bari mu kagoroba k'ababyeyi. Akagoroba k'ababyeyi gasobanuye iki? Abareba babonera ibyishimo mu bagore. Bagiye kwizihiriza umunsi mukuru w'abagore i Musanze, uzaba ejo. Bisobanuye ngo umukino wa Rayon Sports na Etincelles ushobora kutaba. Ngo iki? Ushobora kutaba kubera abagore abareyo bafokasinze ku bagore, kandi umunsi mukuru w'abagore uzaba ejo na tw'abagore rero. Ese David, ushatse kuvuga ko ekipe y'abadamu yatumiwe mu Ahubwo mukuru w'umugore? Abareyo barabatumiye mu munsi mukuru w'abagore. Ni ukuvuga amakuru mashyashya, mu Nzove bagiye kuhashyira statue y'ingutiya. David, Yes, reka sir. twigane kuri match mufite abareba bihoreye. Gira vuba, turihuta. Gukina na Marine. Ni nayo murumuna wawe. Banshinja, ariko nyine baranshinja, ariko nta makuru bafite. N'ubundi rega amabyimbwa ntabura mu bwoya, bajya bavuga ibyo bishakiye. Nakubwiye ngo Ni ikibazo cy'amasaha. Zirabura 6, zirabura 6 tujye gukina na Marine. Urumva, harabura iminota 6 tujye gukina na Marine. Twebwe ntabwo tuvuye i Kigali kuza gukina na Marine, tuje gusibanganya ibimenyetso, tuje guhindura ibyanze guhinduka, ni ugusunika hegetseho. Akoze nawe urareba ukabona iyo ari ikipe yo guhangana nayo. Marine. Iki none se, reka nkubwire, ikipe yatsinzwe na Rutsiro, iratsinzwe na Rutsiro ibitego 5. Rutsiro ari ikipe ya nyuma. Ubwo none igihe ukina n'ikipe ya mbere, ubwira yitsinda 10, irakuba kabiri. N'ubundi nabikubwiye ngo Uratsinda ibitego 10 Marine? Bingana na metero. Metero waje uyitwara. Uzi gukoresha metero? Yego. Kuva kuri 1 kugera ku 10, ukaba ugeze kuri 50, aba ari igice cya metero. Ubwo ni ibitego 5. Wagera ku 100, 100 ni 100. Ubwo bikaba ari ibitego 10. Tugiye gutsinda ibitego bingana na metero, twitahire. Urakoze cyane, David. None njyewe nuramuka umaze kumenya abareyo uko byagenze, amakuru arenze kuyo nkubwiye, nkanjye akaba kabonye. Nusanga batagiye mu munsi mukuru w'abagore, Imana izabimba. Urakoze cyane. Irangira APR n'ubundi ibirindutse Marine ikaza kuyitsinda, ndetse ikanayongera ikindi, kuko n'ubundi ni agafilime baba bikinira. Umeze nka Wasira uvuga ngo niyo yaba yatsinze 99, APR yatsinda 100. Birangira APR n'ubundi bayihaye igitego cy'intsinzi. Se Marine iramutse itsinze? Ntabwo bikunda kubaho. Nako si binabaho, kuko n'ubundi ni birazwi muri uru Rwanda ko Marine idashobora gutsinda APR nubwo yaba irusha imbaraga. Birangira n'ubundi APR itsinze Marine ku maherere, ku tuntu ubona tudasobanutse. Ejo rero wifitiye nawe urugamba rutakoroheye na Etincelles. Hano muhita Etincelles. Etincelles irakina na Rayon Sport ku munsi w'ejo saa 9. Abareyo murayitsinda? Kuko Beken yatangaje avuga ngo nimushakemo mubetinga, Etincelles iratsinda, nitsindwa nzayabasubiza. Umutoza nta kundi yavuga, kuko buri nawe afite ikipe agomba guha icyizere ko agomba gutsinda. Ariko n'ubundi Beken, mwibuke neza ko Cumbi yigeze gutabaza avuga ati: "Uwangirira neza ni uwanyirukana." Icyo gihe bari bamutsinze ibitego byinshi cyane. Ziri ikipe ya Gicumbi imaze iminsi itsindwa, itsindwa, itsindwa. Si Bekeni wari uyitoza icyo gihe? Yarageze aratabaza ati: "Uwamfasha, uwantabara ni uwanyirukana," kuko rwose bitwa imikino ubutitsa. Aha rero ntabwo ari haradutsinda, turamutsinda Bekeni, ni nk'itegeko. Beken muramutsinda ibitego bingahe? Mbo reyo uko muyibona, uko muri iyi minsi ihagaze, bitatu birajyamo. Ni bitatu byande? Vininyu agomba kugitamo, Forunganya aragitamo. Nuriya muhungu w'Irutsiro arakijugunya. Imana Yive. Yive aragitamo muri iyi minsi, ameze nabi cyane. Hanyuma ekipe yanyu iri kwiyubaka, ngira ngo mwarabibonye kuri Rwanda Magazine tugenda tubibereka, umushinga w'akanyenyeri washyizwemo imbaraga na komite ya Murenzi Abdallah. Mubona ari umushinga ugiye kungura iki abakunzi ba ekipe ya Rayon Sports? Uriya mushinga umaze igihe utegurwa, ni ukuvuga ngo ahubwo ni uko bari barabihagaritse, bisa nk'ibyahagaze byarasubiye inyuma, ariko n'ubundi uriya mushinga ni uwa Rayon, turabizi neza ko bari barawutangiye kera. Twese amaherezo n'ubundi ni ugukanda akanyenyeri tukajya muri uwo mushinga tukawuza. Rayon nizo mbaraga, akanyenyeri nizo mbaraga za Rayon. Turabizi neza ko nitwe turigira, nitwe twigira, nta yindi nkunga tubona hanze. Leta ntidushyigikira, turabizi ko mukeba wacu ayishyigikirwa na leta, ariko twebwe akanyenyeri niko kadushyigikira. Niyo mpamvu rero tugomba kugashyiramo imbaraga kugira ngo Rayon yacu ikomere. Aho umuntu yakibaza dusoza, Rayon Sports icyizere ku bikombe byombi biracyashoboka? Dore wageze muri 1/4, uzakina na Polisi, ukisigaranye imikino muri shampiyona nayo itoroshye, uzakina na Arimereke, uzakina na APR, muzajya mwihurire. Igikombe byombi biracyashoboka? Biracyashoboka cyane, ko murabona yo muri phase murabizi neza uburyo yari ihagazemo, amakipe yose yari yarayisize, ariko kugeza ubu ngubu murabona Rayon ukuntu iri kugenda ya depasi, yanyuraho, n'izi zisigaye imbere n'ejo bundi twaba twazinyuzeho. Twe turiyizeye cyane, turi hejuru. Bandimwe mugeze i Rubavu, mugiye gukina na ekipe ya Marine. Sindakubaza ngo urugendo rwawe rumeze gute ko twari turi kumwe, ahubwo mwiteguye gute uyu mukino? Uyu mukino tuwiteguye neza, ni umukino ugiye ukurikira indi mikino yose twagiye dukina, rimwe na rimwe wenda tugakuramo inota rimwe bitari ngombwa, tutari twanabipanze. Kuva shampiyona yatangira nibaza ko na makipe make ashobora kuba yarakoze mu nkokora APR FC, ni Musanze na Al Hilal, nta yindi kipe irakora kuri APR, nta yindi rero ntekereza ko yazakora ayo mateka. Nizabigerageje byibuze zikabikora ndazishimira, ariko hano twaje kuhashaka amanota 3. Ikipe ifite abakinnyi 11 ni Marine, ntago yoroheje, APR FC nayo ntiyoroheje. Turaza kureba ikipe iri burushindi agatuza cyangwa tactique igacyura amanota 3. Yego, prediction yawe, abakinnyi ubona bashobora kuza kuba ari bo b'inkingi za mwamba bashaka gutsinda ibitego? Ku giti cyanjye ndifuza ko byibuze umutoza abayanyumva yabanzamo William Mutogwe. William Mutogwe akaza gutsinda ibitego byibuze nka 2 mu gice cya mbere, hanyuma ku ruhande hakaza gushyiramo Kiwanuka kuri 7, akaza gushyiramo ikindi cya 3, byibuze 3 by'ingenzi bya mbere mu gice cya mbere bikaba bihagije. Mu gice cya kabiri tugatsinda ibindi 2 biba 5, duhita tumanuka twigira Nyarugenge. Yego, reka tugushimire cyane, murakoze cyane, ndabakunda kandi twaje gushaka amahoro. Agira ubutumwa ugenera abarejo bazakina. Ubutumwa nagira nabagira ba Rayon Sports, Rayon Sports ikipe, ubuyobozi bwayo n'abafana bayo. Ejo numvise bikoma mu gatuza ngo bari kwiruka inyuma ya APR FC. Reka ntibari ku rwego rwo kwiruka inyuma. Rayon Sports ntabwo iri ku rwego rwo kwiruka.